Turabashuje inshuti bakurikiye ibiganiro byacu bya Gato Network, tubifuriza ibihe byiza aho muherereye hose, tubisaba gukora subscribe ku murongo wacu kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kubageraho mu buryo bworoshye cyane. Duherereye hano rero kuri White Haven Hotel i Nyarutarama, hoteli nziza cyane, mushaka kwiyakira, hari amacumbi meza cyane, mwahasura rwose mukahakora ibikorwa bitandukanye. Turi kumwe rero n'umusizi ukomeye cyane, inzobere mu mateka n'umuco, Nsanzabera Jean de Dieu, turakwakiriye. Murakoze cyane. Murakoze cyane Nsanzabera kwitaba ubutumire bwacu. Karibu cyane. Murakoze cyane. Cyangwa se ikaze mu Kinyarwanda. Ikaze. Murakoze. Ejo bundi tuvugana barambwiye ko wagiye gushyingura umwana wa Musinga wari usigaye. Nawe no kumushyingura cyangwa no kumutabariza nawe? Oya, no kumushyingura. Hatabarizwa abami n'abagabekazi. N'abagabekazi gusa. Uriya ni igikomangoma. Yego, ni igikomangoma. No kumushyingura. Ni muntu ki niba hari amateka yuzuye? Ni umwe mu bana ba Musinga 43 yabyaye. Abana 43? Akaba ari mwene Muja w'Ingoma Nyensi na Yuhi Musinga. Yavutse 1931, urumva ko atabarutse afite imyaka 94. Amateka yabo urayakurikirana cyane. Ubwo yari umwana wakangaye mu bana 46? Oya, yababyaye mu bagore batandukanye, hari abo usanga bangana, ariko umukuru muri bo yari Rudahigwa. Yari Rudahigwa kuko Rudahigwa yavutse 1911. Nyina ni nawe wari n'umugore w'Ingabwa. Umugore w'Ingabwa ni umugore uzavamo umugabekazi witwaga Kankazi. Rudahigwa niwe wari mukuru. Ese ibikomangoma bigira akahe gaciro? Ibikomangoma nabo nabo mu nda y'ingoma bagomba kurasanira ingoma ya mukuru wabo warazwe ingoma. Kenshi na kenshi ibingoma nibyo byavagamo abatware b'imisozi, bakanavamo abagaba b'ingabo. Kenshi na kenshi kabaga ariko kazi kabo, kurinda igihugu no kugisigasira. Niyo miterere y'ibikomangoma. Urakoze cyane Nsanzabera. Rero hari twavuga ngo inkuru igezweho hano iwacu mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari, ni intambara hagati ya M23 ndetse n'igihugu cya Kongo. Urayikurikirana? Ndayikurikirana cyane. Ni iki bikubwira ifatwa rya Uvira, umujyi wakurikiranwaga cyane? Abarundi bavuga bati ntushobora gufatwa, abanyakongomani ati ntibishoboka, ariko intare za Sarambwe zimaze iminsi mizi ziwufashe. Bivuze iki ku mutekano wa Kongo? Bivuze iki ku bavuga Ikinyarwanda muri Kongo? Twebwe icyo ndeba ntabwo ari umutekano wa Kongo, kuko umutekano w'abanyekongo nta nibo bawibujije, ntabwo ari twebwe, ariko icyo tureba ni ukureba ngo akarengane karyozwa abanyarwanda bavuga Ikinyarwanda ndetse n'abatutsi kagomba guhagarara. Kenshi na kenshi rero twebwe ntabwo twishima hejuru y'umuntu watsinzwe, ariko nanone twishimira ikibi cyahagaritswe. Buri urupfu rw'abatutsi bari muri kariya karere n'abanyarwanda bavuga Ikinyarwanda bicwaga barimo baragenda babona iki buhumekero. Numva rero ibyo kwishimira, kuko burya mu muco n'amateka y'u Rwanda, u Rwanda ni umucunguzi w'umuntu wese uri mu kaga, ugeramiwe n'ibishaka kumunama hejuru ngo bimwambure uburenganzira. Hakaba n'ikindi cyiyongereyeho cy'uko umunyarwanda ari we muntu wa mbere uharanira uburenganzira bw'uwitwa umututsi, kuko abatutsi ni abanyarwanda babaye mu Rwanda, ni naho habaye jenoside yakorewe abatutsi. Bishaka ko ngo umututsi aho yaba ari hose, yaba muri Amerika, mu Burayi, muri Aziya, akagira akarengane, abanyarwanda nitwe twenyine dufite ubushobozi n'ukuri ko kumwitaho, kuko nitwe tuzi ingorane yahuye nazo. Niyo mpamvu rero kwishimira ko M23 yafashe ibice bya Kivu y'Epfo n'iya ruguru ni ingenzi, kuko akaga k'umunyarwanda uvuga Ikinyarwanda, akaga k'abatutsi batuyeyo ubu ngubu karimo gushyirwa ku iherezo. N'ibyo hanini nta kindi nicyo bimbwiye. Kubyishimira gusa se ubu nk'umunyarwanda yakora iki? Ni ukomeza tugakora ubuvugizi? Ni iki twakora? Mbere na mbere iyo wishimiye igikorwa cy'umuntu, burya umumutenga mu bitugu, arushaho kugira imbaduko mu byo akora. Buriya abaturage ba Kongo bavuga bati nibura twabonye umuntu twitaho, kumva ko u Rwanda rutabishyigikiye, byonyine ikintu gikomeye, cyane cyane ko harimo n'abantu bashize bakoze jenoside mu Rwanda, babicaga, babasahuraga. Twavuze kenshi yuko badagomba kuhaba, bagomba gutaha, cyangwa bamwe bakacirwa imanza abandi bakaba mu gihugu. Ni ikintu kigaragaza yuko guhora umusonga wabo uturaza ijoro
ni ibintu byinshi abantu bakwiye kwishimira cyane, kuko kubaho mu buzima utagira umuntu ugushyigikira yaba mu mvugo cyangwa mu bikorwa burya aba ari akaga uhuye nako. Ariko buriya nkeka ko abaturage ba Kongo bishimiye yuko abanyarwanda babateye ingabo mu bitugu mu mvugo, bavuga bati kirazira. Erega nta nubwo dukwiye no kubitindaho. Buriya butaka kugeza 1912 bwari ubw'u Rwanda. Nibyo nanjye guhita nkubaza nti ubundi byagenze bite kugeraho abanyarwanda cyangwa se abavuga ikinyarwanda bisanga muri iriya bice barimo? Buriya butaka bafite, buriya Kongo ifite ubutaka bw'u Rwanda bungana na kilometero kare 168,606. Izo kilometero kare zose zatangiye guturwamo guhera muri 450 hafi aho. Iyo myaka Kongo ubwayo yari itarabaho. Urebe neza niba ayo mateka niko ameze. None se reka nguhe urugero. Buriya Kongo, ndashaka kugira abanyamateka batazatubaza ibibazo. Bande abanyamateka ni bande bahari? Hari abuzizi? Ni wowe gusa se? Uzabahamagare baze babisobanure. Reka nkwereke ubundi Kongo, iyi Kongo tuzi yari irimo ibihugu bigera muri 5. Hari igihugu cyitwaga Ubuhunde cyari muri Kivu ya ruguru, cyahanzwe ahasaga muri 400, gihangwa n'uwitwa Gihunde wa Rurenge. Rurenge gakondo ye ni muri Rutsiro hariya mu karere ka Rutsiro. Niyo mpamvu uzasanga muri Kivu ya ruguru uzasangamo Rutsiro, ugasangamo Karongi. N'ubundi nuko ari amazina y'iwabo yimukanye ajya kuyahangamo igihugu muri Kivu ya ruguru. Ikindi gihugu cyari gihari ni igihugu cyitwaga Ubunyabungo. Ubunyabungo cyari ubutaka bw'ibihugu byiganjemo Abasinga n'abavuye muri za Chad bamanuka barahahurira bareba ubutohe bw'icyaga cya Kivu, bahanga igihugu cyabo bakita Ubunyabungo. Ibyo nibyo bihugu by'ikubitiro byabanze kuri buriya butaka. Nyuma yaho haza igihugu cyitwaga Bakuba. Icyitwaga Bakuba cyari gihereye muri Kasai Oriental, Kasai Occidental na Bundimayi. Kiriya nacyo cyahanzwe n'Abasinga b'Abarenge bo mu Rwanda. Haza ikindi cyitwaga Barunda, cyamanukaga kuri Katanga kikagera muri ntuza muri Zambia, kigafatana Ngora y'Iburasirazuba. Ibyo nabyo byahanzwe n'Abasinga bo mu Rwanda. Bishaka ngo ubutaka bw'Abanyekongo n'izina bwari igihugu cyitwaga Bakongo. Bakongo yazamukaga kuri Ngora y'Iburengerazuba igafata Kinshasa, ikagenda igafata Congo Brazzaville na Central Africa y'Iburengerazuba, ikagera muri za Cameroon igafungira aho ngaho. Urumva ko n'ubundi kuva na kera na kare biriya bihugu byari bituye hariya, usibye Bakongo na Ngora y'Iburengerazuba nibyo byari iby'abandi baturutse mu yandi majyaruguru. Ariko ibindi byose ibyo bihugu nkubwiye, Ubuhunde, Ubunyabungo, Ijwi, Bakongo nako ntuza Barunda na Bakuba, byose byahanzwe n'abavuye ino mu Rwanda. Icyo nicyo kintu cya mbere cy'ikubitiro kikugaragariza abatuye kuri buriya butaka. Noneho ikindi cya kabiri cy'uburyo ubwo butaka bwabaye ubw'u Rwanda, ahasaga mu 1100 habaye intambara nkundura. Intambara nkundura yo gutitsurana kw'ihangwa ry'ibihugu, kuko icyo gihe hari hamaje kugwira ibihugu 129 kuri ubutaka bw'u Rwanda. Noneho bakora inama Inkotsi na Bikara, uri mu murenge wa Nkotsi muri Musanze, ndavuga Gihanga uri umuyobozi w'igihugu cy'Igasabo ndetse n'abandi, bemeranye ko bagiye kurema igihugu kimwe. Ibihugu 29 bakabihuza bikaba igihugu kimwe cyitwa u Rwanda. Nyuma yaho, nyuma y'imyaka 221 babami bashyize umukono ku masezerano y'ihuza bihugu, bagenda bayikuramo. Muri uko kuyikuramo rero, Abanyagasabo bari barazwe uwo mushinga, niko gutangira gutera ibihugu babihuza ku neza nako ku nabi, kuko ineza yo yari yaranze. Aho rero niho bwa butaka bwari ibihugu byahanzwe bwahujwe bukaba u Rwanda. Urugero, Ubunyabungo Kivu y'Epfo yigaruriwe na Ruganzu Ndori mu 1510 haba u Rwanda. Icyitwa Ijwi kigaruwe na Kigeli Rwabugiri mu 1884, ari nabwo yanyaze
sekuru wa Kayibanda witwaga Rwebanyigo na murumuna we witwaga Nkundiye babazana inaha. Burya Kayibanda igisekuruze cye kiri mu bashi b'abahavu. 1884 nibwo Rwabugiri yigaruriye Ubuhunde, Kivu ya ruguru, abwomeka ku Rwanda. Ibyo bihugu byose kubihuza n'u Rwanda byasozanye n'1894. Abakoroni baje bakata imipaka, babikatira hakurya y'icyaga cya Kivu 1912. batanyaga gutya. Iyo miterere yo gutwara ubwo butaka urumva batwaye n'abaturage bari bahari. Muri usanga y'Abahunde, usanga y'Abasinga, usanga y'Abega, usanga y'Abakono, usanga y'Abanyiginya, usanga y'Abatsobe, usanga y'Abaha, ndetse ugasanga n'abantuza n'Abacyaba. Icyo ni ibihugu abo ni abaturage benshi n'Ababanda babayo bose n'Abagesera batuye muri biriya bice. Kandi abo bose gakondo zabo zibinaha bagiye bimukiraho mu rwego rwo guhuza ubutaka. Urabona igihugu kibaye Kigali, abantu baturaho bashaka ubwinyagamburiro bw'amatungo yabo n'imiryango yabo. Muri make ni uko ubwo butaka bwabaye ubw'u Rwanda mu ngeri zigera muri kuhahanga ibihugu bavuye inaha, icya kabiri kuhigarurira, icya gatatu hari n'abaturage bagiye bajyayo bajya guhaha. Oya si uguhaha, bagiye mu mirimo y'agahato y'abakoroni, nko guhinga kawa, icyayi no gucukura amabuye y'agaciro. Bose baragiye baremamo gakondo baratura. Kuki ikintu gikomeye cyane igice cya Kongo aricyo kibamo intambara cyane, ariko igice giherereye mu gihugu cya Uganda naho hari ubutaka bwacu nyango, ariko abatuye bo ntabwo bagira ikibazo. Oya buriya ko Uganda dufiteho kilometero kare 17,715. Yego. Ni hafi igihugu cy'u Rwanda cyuzuye. Yego. Impamvu twebwe nta kibazo tugirana n'Abagande nuko abaturage b'Abanyarwanda bariyo bakatiweho imipaka, nta kibazo bafite ku butaka bwabo. Biterwa n'ubuyobozi. Ni ubuyobozi. Nuko ngo ikibazo Kongo ifite ni imiyoborere mibi ishaka kwirukana. Ariko ibaza umuntu watuye buriya butaka na Kongo itarabaho, wibaza ukamubwira ngo fata inzira ugenda, arajya he? Hari niho hari gakondo ye, abakurambere nibo baharemye, abakurambere nibo bahamereye amaraso baharwanira, none ugiye kuvuga ngo fata inzira ugenda, arajya he? Ikikwiriye, yes, bakatiweho imipaka, twese turabyemera. Niba abanyekongo nk'abandi bahabwa uburenganzira nk'ubw'abandi, hari ikindi? Cyangwa se niba babirukanye, niba birukana n'ubutaka bwabo bagarura i Rwanda. Nicyo gikwiriye. Buriya Uganda nta kibazo dufitanye, kuko ubutaka bwabo babwimuriye mu kindi gihugu n'abaturage barimuka, ariko babutuyeho nta kibazo bafite. Bafite amahoro. Kuki ibihugu bitabyumva kimwe na Uganda n'u Rwanda? Ndavuga ibihugu bituranye nk'u Burundi. Umva ko Burundi bafatanya ko kugira ngo bajye kurwanya abo bantu baharanira uburenganzira bwabo. Kuki Burundi ni igihugu kivanywe ngira ngo ntabwo bisaba umusemuzi, abavuga Ikirundi abavuga Ikinyarwanda ni bimwe. Kuki bumva ko nabo bumva nk'ubuyobozi bwa Kongo? Ega Burundi bafite ingengabitekerezo ya jenoside, reka mbivuge gutyo, kuko bigeze no kubivuga we na Kisekedi ngo byo kwirukana ngo abahamite n'ababantu yuko ntaho duhuriye nabo. N'ubundi icyo bakurikiranyeyo ni ya ntambara tukirimo yo guhohotera no kwirukankana umututsi aho ageze hose. Nicyo kibazo gihari, kuko uburasirazuba bwa Kongo abantu bose bahatuye ni Abanyarwanda, kandi abahatuye bose harimo Abatutsi. Noneho rero ingengabitekerezo nanone ya jenoside ikenyegezwa na FDLR iriyo, abashize bahekuye iki? U Rwanda. Muri make ni nawo muzi ikibazo u Rwanda rwibaza ibirimo kubera mu Burundi no muri Kongo. Niyo ngengabitekerezo yo kurimbura uwo bita iki? Umututsi. Kongo bakiyongeraho n'uwo kurimbura ngo umuntu uvuga iki? Ikinyarwanda. Rero ni ibyo bibazo bihari. Nuko ngo Burundi nabwo ndayishimye yumvise ibyo munywanyi watekereza, kandi sibyo. Ifatwa rya Uvira rishobora gutanga amahoro. Oya buriya igikomeye cyo icy'ingenzi ni kimwe, Kivu y'Epfo n'iya ruguru biri mu maboko ya M23, kandi burya abaturage bahatuye hafi 99% ni abavuga Ikinyarwanda, bafite inkomoko ino, bakatiweho iki? Imipaka. Nibura bagiye kuryaho kabiri. Buriya babonye amahoro, ahasigaye hasigare harebwa
uko yaramba. Uko yaramba rero ni imishyikirano izava hagati ya M23 na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Icyo gisigaye buriya amahoro yarangije kubona umuzi. Icyiciro cya yabonye asigaye nuko yeba uko yagira ate uko yaramba. Buriya nta none se bazongera guhurira he. Nabonye ni gukurikirana amakuru ibihugu bitandukanye bivuga ko bikomeye byamagana ifatwa rya Uvira ndetse ryamagana M23 ndetse bishyiramo n'u Rwanda. Ibyo ni gute twisanze muri ubu buryo? Oya biriya bitwamagana kandi bifiteho oya biriya ariko nta munsi batabivuga. Yego. Buriya bavuga yuko M23 ifatwa n'u Rwanda kandi ntabwo ari byo. Ntukurubeshyira. Icyo gusaba babivugira nuko u Rwanda ruvuga yuko FARDC ifatanya na M23 FDLR mu guhungabanya umutekano w'u Rwanda ndetse n'uw'abanyarwanda bavuga ikinyarwanda muri Kongo. Nibyo u Rwanda rwamagana. Iyo mvugo rero babona imbaduko ya M23 bati n'u Rwanda rugera rute rubafasha. Kandi M23 hariya bari ibikoresho babyambura abanyekongo, ariko ubundi tudatinze mu magambo bafata Goma bafashe ibinganiye. Hari uyoboye ko Goma hari harunze ibitwaro byo kurasa mu Rwanda. Ibyo se M23 ntiyabifashe. Hari intwaro nyinshi z'abacanco za SADC biki. None ubwo urumva yuko urugamba rukurikiye rwabakomerera kandi intwaro barazibonye. Ikindi cya kabiri abanyekongo n'abantu batagira umuco batagira gahunda, ubonye imbundi yashonje arayigurisha. Akagurisha ikontineri y'amasasu. Bayigurisha na M23. Icyo nicyo kintu abantu bakwiye kumenya. N'ubundi bafatana na Goma byaravuzwe. Ariko na Bukavu none se ari Goma na Bukavu ko byavuzwe bigaceceka, Uvira byo ntibizaceceka. Ese niba warakurikiraga amateka cyangwa se amakuru muri 1994 bigeze bamagana jenoside yakorerwaga abatutsi igihe? Ntabwo bigeze bayamagana se kandi bate kandi bari bayirimo. Muri 1990 ubwo inkotanyi zateraga zigiye kubohora u Rwanda, Mobutu yabwiye Habyarimana ati nyamuneka tabara abatutsi baragarutse. Ntabwo tuzabakira muri aka karere. Reka duhaguruke tubarwanye basubire bavuye barangire kuko nibagaruka ntituzabakira. Mobutu ku itariki 3 z'ukwa 10 yaramaje kohereza ingabo. None se ubwo mu by'ukuri yari yishimye. Icya kabiri ni nawe wafunguriye interahamwe zose zihungira muri Kongo n'imbunda zazo. 97 hari habuze gato na 5 ngo batere u Rwanda. Urumva turabatanga inkambi turazisenya baratahuka. Baranabigerageje mu gihe cy'intambara y'abacengezi. N'intambara y'abacengezi kandi baturuka he? Muri Kongo. None se umva aho batabashyigikira ni hehe? Muri make bashyigikiye ibikorwa byabo byo guheza impunzi hanze, bashyigikira n'ibikorwa byabo cyo kubafasha wongera kugaruka kandi bagira bate barwana. Nicyo kintu cya mbere gikomeye kigaragara ko Kongo biragoye kugira ngo uzapfe kwitandukanya na FDLR. Birumvikana. Ni ikintu kigoye. Birumvikana cyane ubwo no kuvuga ngo wowe aho uhagaze nuko M23 irimo guharanira uburenganzira bw'abavuga ikinyarwanda, bityo ko rero buri wese akwiye kuyishyigikira. Uwo ari we wese akwiye kubashyigikira. Baraharanira, reka tujye tugana tubwizanye ukuri. M23 ntabwo igamije guhungabanya umutekano wa Kongo. Yego. Baraharanira uburenganzira bwabo bwo kubaho, ariko nanone bagahanganira n'uburenganzira bw'abandi benyegihugu basangiye igihugu. Yego. Kuko barashaka gukura aho bageze hose. Ntabwo bavuga ngo uyavuga ikinyarwanda ngo ni umututsi n'umunyekongo, bose babaha amahoro kimwe, akazi kagakomeza. Urumva umuntu ufite iyo mitekerereze ni hehe utamushyigikira? Ariko kumushyigikira mvuga ntabwo ari ukuvuga ngo tuzajya kubarwanirira cyangwa u Rwanda ngo rube intwaro. Oya, barihagije, ariko tuzavuga ukuri kw'ibiriho kw'ibyo baharanira natwe aribyo twaharaniye muri 90 inkotanyi zitera. Nanubu akaba ibyo tugiharanira, bityo tukaba tudashobora guceceka mu gihe tubona abavandimwe dusangiye isi barimo kwangirika. Erega ni nabyo turimo gukora muri za Cabo Delgado Mozambique. Nibyo turimo gukora muri Central Africa. None se ubwo twajya kuri iyo ngiyo umuturanyi ari urugo rwe rushya tujye kuruzimya? Tugomba gutanga ibitekerezo byose bituma Kongo igira amahoro. Aribyo tuvuga mbere na mbere FDLR ni isenywe, kuko ni nayo ruhare rukomeye cyane mu kuhungabanya umutekano w'u Rwanda n'abanyarwanda bavuga ikinyarwanda. Icyo nicyo gikomeye.
Twagushimira Musozi Nsanzabera ku busesenguzi duhaye, tugushimira cyane kandi ibiganiro byacu turabizi ko twavuga kugutumira kugira ngo dufashe mu busesenguzi ndetse no mu bijyanye n'umuco n'amateka y'iki gihugu. Murakoze cyane. Turabashimiye. Turabashimiye inshuti bakunzi ba Gato Network, turarikira gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu kandi mukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kubageraho. Turabashimiye rero kandi muzakomeze mubane natwe mu biganiro bikurikira. Turabashimiye.